sala tugushima Yesu yangunze Nyewe Yesu angere yaneza Haleluya I love you, Jesus, and I can't bear to see you go. Kongere dukomene ushimitima mashi tubatunga ibiganza kandi imana ibahumugisha kandi bongerere amavuta Yesu nashimwe haleluya suza mugenzi wawe umubwire uti wifurize ikaze mu nzu y'Imana kandi umugisha imana yatugeneye twese iraguduha nkuko yabiteguye ni imana nziza ni imana itarobanura ku butoni Yesu nashimwe haleluya haleluya Haleluya! Reka twongereye icyubahiro n'amaboko yacu yombi. Uyu munsi twabyutse biremera hari benshi batabonye uyu mwanya. Ariko twebwe twagize umugisha kuba twabonetse turi bazima duhumeka umwuka w'abazima n'imbabazi z'Imana. Natwe nk'uko babitubwiye Yesu tuzamwamamaza. Haleluya! Yesu nashimwe. Niba kwa shitani barimo gukora cyane barimo gushyiramo imbaraga natwe kuwiteka tugomba gushyiramo imbaraga amina kuko hari igihe ngo benshi bazavuga ngo munsi zaza ngo bazaba batanejejwe nabyo amina ugifite imbaraga himbazima haleluya twagiriye ubuntu n'Imana kuba twayizeye Yesu reka tumwongere icyubahiro haleluya Iyo ni umunsi wa 59 turi muri aya masengesho ya saba amina ni kuri Imana yacu ni Imana isubiza kandi ni Imana itarobanura ku butoni tandukanye n'abana b'abantu umwana w'ubuntu ya umwana w'umuntu yakwemerera ntasohoza ibyemeye ariko data twese uri mu ijuru iyo turi imbere ye tugatinya cyane gisa nacyo ntabwo Yesu ajya dukoza isoni haba mu bibazo haba mu byo tuhura nabyo bya buri munsi Yesu ni umutabazi kandi ni umurengezi amena icyo nkwifurije muri iyi minsi mu minsi igoye mu minsi ruhije ni ukwera imbuto zikwiriye abihanye kuko byaranahangaje cyane maze iminsi niga ku bana b'abantu
umisi yashize nje ubwanje naribwe nibwa n'umuntu n'ahaya akazi n'akazi kandi wari umuntu usenga uririmbisha baririmbye mu byukuri n'umuntu n'abantu batangiraga ubuhamya ariko twebwe tureba kubiboneka ariko Yesu ni urondora Yesu ashimwe ndakwinyize mu rukundo rw'Imana ngo ukiranuke aho abantu bakureba naho batakureba yari ari mu iduka iduka ararivida niba yaranduze si nkajya ngera muri stoke nkagarukira hacururiza nkicara nkaye uko yacuruje nimwe na rimwe amafaranga akajyana kuri konte ariko ndakubwiza ukuri ukwezi kwaga 7 n'ukwa 8 yari ataraverisa amafaranga je niba ari ibintu yanshyizemo ntumbaze ishiduka ibintu bimwe yarabitanze baramwishyuye ndebye muri stock insanga ikarito zari mu hafi zigera ku kuri 60 nta nimwe irimo ikintu biranyobera ikintu cyavuyemo we kubera gahunda yari yarapanze hari kuwa gatanu ku itariki 15 z'ukwa 9 apanga gahunda ze zose arangije ageze ku kazi kuwa gatanu yafashe uwo bakoranaga kandi twarashyize ku ruhande mbese twaramwakiriye kugira ngo nawe ajye acuruza ibyo acuruza aramubwira ati uyu munsi ntabwo ndi bwirirwe ku kazi ngiye mu misoro ya bosi ati ibyo nibyo nirirwamo naho kumbi yafashe gahunda y'ibintu arabitegura neza arabyegeranya imashini yakoreshaga nayo arayitwara nashidutse kuwa gatandatu baduhamagara batubwira ngo umukozi ko ataje ku kazi ko namutegereje nkamubura turahamagara njye namuhamagaye kuwa gatandatu mu masaha ya 3 vuye muri dushe telefoni icamo iminota nk'5 yaramaze kuyikuraho yiyambuke yagiye ariko icyo mbashije kubabwira ibintu byo nibishako yavuze ni jyewe ntabwo yaciye amaboko umutwe wanjye wabishatse n'amaboko yabishatse Uwiteka azampa ibindi Yesu nashimwe ariko muri uyu mugoroba ndakwifuriza kugira ngo ukiranuke neza numara gukiranuka Imana izabiguha nabwiye umuntu umwe waje aha ngaho arambwira ati ambwira mbese ibyo uburyo nibwe meze nkashinyagurira ndagira namubwira nti reka twumvikane njye navuye mu nda ya mama ntacyo nazanye nzasubira mu nda y'isi ntacyo njyanye Uwiteka ni wowe wabimpaye nashima kumpa ibindi azabimpa izina rye nirishimwe Imana impiryo jambo sinzi aho narikuye ariko naravuze ngo Mana igitumye nsubiza uriya muntu kuriya nanjye ubwanjye simbizi ariko hejuru yacu hari Imana ihereza icyubahiro nitutagwisari kandi tuzasarura ntago twese tuzatura inyarutaramani tuzagenda mu mbese n'ababifite nabo babuze amahoro ariko twebwe twagira ubuntu no kubona akagakiza reka tugafate neza amaherezo y'uwo muntu nuko atari njye yajyanye amafaranga njyenyine abaririmbyi ayo bamubikije hose yarakusanyije abijana aba 50 aba 200 aba 25 aba 10 nta numwe yasize ndavuga nti iyaba yaratwaye yange njyenyine ntajye no mu bandi ku muntu twagiriye neza twaramutoraguye mugabo amaze kumutarindushye naramuhaye igipangu cyanjye akajya akishyuza aho hantu yari ari igihe nari maze njyamara nk'imyaka 3 ntahageze mu bapangaye niwe wishyuzaga amafaranga akajyana kuri konti twe twaramufashe nk'umwana wo mu rugo twibyariye ariko umva ikintu yatwituye Yesu nashimwe reka dutumbire kuri Yesu Yesu niwe byose kandi Yesu niwe mugabo haleluya tugese mu mwanya mwiza reka twakire abashyitsi bateranye natwe uyu munsi muri aya masengesho bahaguruka aho bari tubakire tubahobere Mana yacu ni hafi Mukunzi wanjye urukundo
buzima uko abantu babaho mu buzima bwo mu isi bamwe batakubukene ngo burabarembeje abakire ntibakinyurwa nibyo bafite bararira ni kukicurira kandi wadukunze akitwitayeho itegereje inyoni iziyibarizi biba n'ibigega kukise yareka umuntu yaremye n'amaboko ye Seareka umuntu yaremye n'amaboko ye nikukicurira kandi wadukunze akwititayeho itegereze inyoni izibibarizi gira n'ibigega Seareka umuntu yaremye n'amaboko ye kuki seareka umuntu yaremye n'amaboko ye nakomeje kureba byanze ubuzima uko abantu babaho muri buzima bwo mu isi bamwe batakubukene ngo burabarembeje kandi abakire ntibakinyurwa n'ibyo bafite bararira nikukicurira kandi waturemye akitwitayeho witegereje inyoni izibarizi gira n'ibigega kuki seareka umuntu yaremye n'amaboko ye kuki seareka umuntu yaremye n'amaboko ye kuki se areka umuntu yaremye n'amaboko ye bamerayise amashyi menshi reka nerese nabo tumutunga ibiganza n'abaririmbyi bacuranga mucurangiye Imana ibahe umugisha kandi bakwizemo imbaraga ntabwo Imana izatureka yaraturemye ino mu Satani utaratwishe kiriya gihe twari abapagani turi mu byaha turi mu tubari turi mu bibi byose bidahesha Imana icyubahiro ntatwicire hariya nta kintu atigitutwaye ikigeragezo ni cyiza ujye ugisuzugura Yesu ntashimwe ibiguteye ubwoba bisuzugure ntibwo uzakomera ntibwo uzatsinda ku minsi mibi abo hanze basaze kandi ubuzima bwawe bacanze Yesu ashimwe kuko dufite kwizera tukaba dufite ijambo ry'Imana rizadutunga haleluya tugeze mu mwanya mwiza mu kanya tugiye kumva ijambo ry'Imana ariko reka twinginge umushumba mami ngira hano imbere dukomera Yesu amashyi Imana ibahe umugisha reka mami agiye kudufasha asenga Imana adusabira umugisha kuba batanze amaturo ndetse n'abatashoboye kubana kugira ngo Imana ice inzira kandi aratwereka n'umwigisha w'uyu munsi Imana ibahe umugisha dukomere umuyobozi wa Yakobo inkuba amashyi Imana y'amahoro imuhe umugisha yakoze kutuyobora neza
ese mwamutunga ibiganza tukamusabira umugisha mane muhe umugisha imuhe imbaraga imugarure nibyo shitani yamunyaze mu izina rya Yesu icyo nzi cyo ni kimwe nuko imana yacu dukorera idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo buriya haruko niyo niherereye ngira uko nibutse imana imirimo ya buri umwe wese sinzi nawe niba ufite iyo nakwibutse imana ariko icyo nzi cyo ni kimwe abo twasenganye nimugoro baduhereza imana yacu icyubahiro cyo twasengeye Yesu yagikoze ubu nta kibazo afite ameze neza rata Yesu ntiyakoze tumuhereza icyubahiro yakoze haleluya imana y'amahoro n'ishimwe nanjye mfite ishimwe uti byagenze bite ndabizi mukunda amakuru imana yankijije urupfu navuye mu rugo ndagenda njya ku muhanda nitegera akamoto buriya nikundira n'akamoto njyewe ni ukuri nta kibazo njya ngirana nako turagenda tugeze ahantu muri feru navuga ngo ni muri feruje dore ni hano ruguru aho haturuka imodoka yaritwawe n'umusirikare yiruka twayigezeho yatugezeho neza iradukatira inyura ku ruhande iyo ku ruhande haba hari undi muntu nawe iba yamukubise ndangije mbwira Yesu ngo ndinze gupfa mbwira umumotari ndamubwira ngo nuko ntatinya n'urupfu ariko nari mpfuye kuko ntago yari kudusiga yamaje kudukatira arahagarara aratureba ni nk'aho yakadututse cyangwa yadukubise ariko Yesu ntago akunda ubuzima bwacu kuturusha Yesu yaturinze Yesu rero nashimwe ndagira ngo muhaguruke twishimire Imana buriya iyo bavuga ngo twabyutse biremera abantu ntibiha agaciro mfite umurwayi kuva nababwira ko ari mu bitaro amazemo igihe kingana iki buriya kuva nabibabwira ntagiye gushira nk'amezi atatu hagiye gushira nk'amezi atatu barimo kutubarira miliyoni zigera muri 30 rimwe ava muri koma ubundi agasubiramo ubundi mbese byaratuyobeye dutegereje Yesu iyo mubonye arimo ahumeka rimwe bafata icyuma bakapfumura aha ngaha akaba ariho bakimunyuza ubundi bakanyuza mu mazuru kandi arashaje kandi yari umurokore yari umukristo yari umwadeperi nangije ndavuga ngo ariko Yesu ni igiki gituma udacyuriye umukecuru Imana imufiteho umugambi reka dusenge Imana shima Imana wishimire imirimo itangaza igikora hari ibintu tudaha agaciro kuba uri mu mujyi wa Kigali udahinga ukarya nta kazi ugira ukisiga nta kazi ugira ukabona amafaranga yo kwishyura ibishingo yo kugura amazi yo kugira gute ni ibitangaza by'Imana Mana tuzamuye amajwi yacu tugushima n'abatabonye icyo bagutura ariko baragushimye bagushimishije imitima yabo cyane ko umutima ushenja gumenetse uwo nguwo ntujya uwirengagiza kwiriye gushimwa uri Imana iturinda urupfu uri Imana iturinda ibyari biduhagurukiye shitani yasinye ngo turapfa wowe urasinya ngo tuba ngo tubeho tukabaho twakuvuga gute twagutangirira hehe kandi twakugarukiriza hehe bereye mwisi ubugingo bw'abagushaka n'ubw'abagutegereje uri Elohimu uri Adonayi uri Elshadayi bereye mwisa ubugingo bw'abagushaka Mana bakobwa baragushimye babyeyi turagushimye bagabo baragushimye bahuye n'intambara baragushimye bahuye n'ibizazane baragushimye bahuye n'akaga baragushimye tugushimiye kuri Imana igenda buhoro ntikerera twagushimira byinshi ariko icyo tuzi ni kimwe no kuri umwami bere mwiza ubugingo bw'abagushaka n'ubw'abagutegereje tugukomeye mu mashyi tugukuriye ubwatsi kukuri mwiza mu izina rya Yesu amen mwicare
narababwiye ngo muri kino cyumweru tuzabwirizwa n'abapatimos Yesu nashimwe ababyishimiye duhereze Yesu icyubahiro Hallelujah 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 Yesu aracyari ku ngoma Yesu aracyari ku ngoma kambabwira akantu kamwe hari uko n'umushumba ajya asengera abantu kuri telefone hari umuntu wo hanze yajya agasengera ni umwana w'umudamu ukiri mutoya aba mu Bufaransa yamusengera nkumva ukuntu arushye ukuntu dayimoni zibwejagura kuri telefone rimwe akamusengera telefone ikanataka aragakomeza akamusengera akagarura ubwenge bukeye afite umwana umwe nkumva arambabaje nkibaza ngo mara uyu muntu azabuhuka bigenze bite n'umuganga kazi bikambabaza sindamubona nawe nanze ariko numva mugiriye umutwaro wo kumusengera igihe mushumba ari kujya hanze hasigaye nk'iminsi ibiri ngo agende telefone ye turayibura neza urumva ngo bari kuzahurira mu Busuwisi aho yaragiye akamusengera by'umwihariko telefone ye turayibura neza mushumba akibaza se umwana yarapfuye byagenze bite telefone irabura buriya mujye muha agaciro abakozi b'Imana ntago umuntu amenye agaciro k'umuntu akiri kumwe nawe yamajije kumukurwaho nibwo amenye agaciro ke telefone irabura mushumba agezeyo nkajya mubaza wa mwana ntago wamubonye akambwira ngo nuwurekada nyuma kera kabaye yenda kugaruka ngo nibwo yamubonye aratega amusanga mu Busuwisi kugira ngo amusengere uzi cyabaye shitana arwanya abantu yataye contact zaho yaragiye araramo ngo arara ahantu ku nzira mu bukonje n'umwana police niyo yamushakishije byabaye ngombwa ko bashyiraho police ngo imushakishe araza amusanga aho yarari aramusengera muzi kintu nshimiye imana uyu munsi yamutelefoni aramubwira ati kuva wansengera narabuhotse mfite amahoro inzu yanjye nta kibazo ndavuga ngo wa mwana we sinkuzi nimbabwira ibi ngibi ni umukene shitani yamuteje ubukene bwa bundi no kwishyura inzu ari ikibazo ubwo yari arimo amubwira ati nagize umugisha nabonye n'umuntu unyishyurira inzu kandi arakora n'umuganga akazi nuko numva umutima wanjye urishimye numva ndaruhutse mbwira Yesu ngo niyo waba waramujyanye iburayi kugira ngo arokore uyu nguyu umwe birahagije kuko ntago Imana yadutumye abakire yadutumye gufasha abantu bababaye Yesu nashimwe ikimana yahereye umushumba impano ntago ari ukugira ngo agwize abakire mu rusengero Imana ifite uburyo yiyaranje ikishyura urusengero ifite uburyo yiyaranje tukabaho muri Kigali ahubwo yamutumyeho kugira ngo afashe abantu bababaye babohoke Imana y'amahoro ishimwe ndagira ngo muhaguruke rero dusengere umwigisha twumve ijambo ry'Imana nyemerera umukoreshe iby'ubutware ndasenya umwuka wo gupinga ndakubita hasi imbaraga z'abazimu n'abadayimoni ndica ubutware bw'umwijima ndakubita hasi imbaraga izo ari zo zose za mwatakinga agese kuri aka gatuti ndavunagura ndashiririza ndanetrariza ndahuriza mu butware bw'umwijima mana sengeye imitima y'ubwoko bwawe kugira ngo uyihe kumva no kumvira icyo umwuka abwira amatorero turagushimye kuko uri umwami mwiza tugukomeye mu mashyi kuko uri papa wacu ni mu izina rya Yesu Kristo amen yamuretse kwicara se nimukankoza iso mutakwaza umukozi w'Imana fire dukomere Imana amashyi Yesu ashimwe ni mwicare Yesu abaha umugisha Hallelujah Amen Munyemere tuza muri Imana icyubahiro
imana yacu ishimwe cyane nanjye mfite ishimwe kuri uyu mugoroba ku munsi w'ejo ntago mwigeze mumbona nagiye mu kazi kuva mu gitondo ndwara umutwe ariko numva ko ari umutwe w'ibitero kuko nafashwe n'umutsi wa hano mu ijosi kandi nari maze gutaha mami ambwiye ko yari yabimbwiye kwa mbere ko nzabwiriza kwa gatatu umutwe urandya nkajya mfata hano nkumva haratonekara birancanganyurwa ibyari byo nsenga imana biranga ndataha binanira kuza no gusenga ikikubwira ko ari ibitero nageze mu rugo umutwe ukomeza kundya abana mbasiga muri salo nigira kwiryamira ndyamakare kandi ubundi ntago tujya turyamakare umwana umwe araza aje imbere yanjye arambwira ati mati usiko numva ndi kubabara hano undi nawe arambwira ngo ndumva ndi kubabara hano dufatwa turi batatu tubabara hano ntazi ibyo ari byo ariko senga imana ndatuza nibaza isi ndabigenza nte ubu ndatinyuka kubwira mami ngo ntarwaye mita numva ijwi rimbwira ngo ibyo ni ibitero kugira ngo utazahagarara imbere y'ubwoko bw'imana ngo wabwire ijambo ry'imana ndacyaha mu izina rya yesu none munyemere tuza muri imana icyubahiro ko ndi muzima byari bigoye ku buryo n'uyu munsi ntigeze njya ku kazi niriwe ndyamye kuva mu gitondo bigeze mu masasita nibwo numvise ntangiye gukira ndaceceka ndatuza ariko imana ishimwe ko ndi muzima ndetse n'abana bose bakaba ari bazima haleluya tuzamuye imana icyubahiro iragahora ku ngoma ndashima imana kandi ko n'umutware wanjye yigeze arwara mu minsi yashize amara iminsi itatu bari ku ishuri arimo ariga arabimpisha ngo kugira ngo atankure umutima ariko bigeze aho biramunanira ashiduka yabimbwiye dukomere imana amashyi ndabona umushumba wacu ahageze imana yarakoze kumuturindira haleluya imana yacu yarakoze ko yabanye nawe ikamutugarura ari muzima imana ihabwe icyubahiro hanyuma rero ndagira ngo nk'uko mami yaramaze kubivuga nuzaba wumva ugihumeka uri muzima ukagira n'amahirwe yo kugera mu nzu y'imana ujye umenya ngo ntabwo ari uko byakagombye guhora bimeze ahubwo ni ubuntu bw'imana ndetse n'imbaraga z'imana zakurinze umuririmbyi we yarabiririmbye neza aravuga ngo hari ibyiza tubona ngo tukabifata nk'ibisanzwe ngo nyamara burya n'imana iba yagize gute n'imana iba yabikoze iyo ubonye waryamye ugasinzira ukabyuka uri muzima ni kubw'imbaraga z'imana imana yacu ihabwa icyubahiro ndagira ngo rero munyemerere dufate bibiliya zacu dusome igice cya 11 duhere ku murongo wa 4 ibyo aribyo byose ndi bucunguze uburyo umwete kuko umushumba wacu nimba yahageze ntabwo ari bugende atadusuhuje cyangwa se ikimana yashyize ku mutima we ndagira ngo dusome umubwiriza igice cya 11 duhere ku murongo wa 4 dusome mu izina rya yesu haravuga ngo uhora yitegereza umuyaga ntabiba ngo kandi uhora areba ibicu ntasarura ngo uhora yitegereza umuyaga ntabiba kandi uhora yitegereza ibicu ntabwo asarura mbwirira umuntu mwicaranye umubwire ngo tugeze mu gihe iki gihe dusohoyemo ni igihe dukwiriye kugira amaso atareba hafi ahubwo amaso areba hehe areba kure haleluya dukwiriye kugira amaso areba kure dukwiriye kugira amaso atareba hafi yesu aduhana umugisha haba mu baririmbyi haba mu bakristo haba mu bavugabutumwa twebwe twese dukwiriye kugira amaso areba kure amaso atareba hafi kuko dusohoye mu gihe gikomeye cyane kandi kiruhije kandi dufite byinshi cyane byatuma tureba hafi ariko noneho kuri uyu mugoroba iminsi dusigaje mu minsi 77 ndagira ngo uvuge ngo mutima wanjye noneho ndagira ngo ugire amaso areba kure kuruta amaso areba hafi kuko iyo tureba hafi nta kindi tubona ibibi gusa tubona twarwaye muri twebwe tukabona twanapfuye nta byiringiro byo gukira tugize gute dufite imana yamwishyuye turengere tubona ubushomeri ntabwo twibwira ko dushobora kubona akazi duhora mu maganya kandi twebwe abantu bakijijwe dufite itandukaniro n'abantu bagize gute badakijijwe imana yamwishyuye duhana umugisha
ijambo rirambwiye ngo uhora yitegereza umuyaga ntabwo abiba ngo ndetse ngo nureba ibicu ntabwo asarura nidukomeza kureba ibitugose bituruhije kandi bivunye imitima yacu ntacyo tuzageraho dukurikije ubuhamya bw'abatubanjirije cyangwa se na Patmos aho iri uyu munsi aho turi nuko abashumba bacu barebye kure amen iyo batareba kure ntago tuba twicaye ahangaha burya reka mbabwire iyo turebye hafi nta kindi kintu tubona tubona ibidutera ubwoba tubona ibitunaniza tubona ibitugoye haleluya tubona ibituvuna gusa umwana araza yarira imbere yawe uti ni koko turapfuye ariko iyo urebye kure uramenya ukibuka icyo Imana yamuvuzeho uti mwana wanjye ntacyo tuzaba haleluya ntacyo tuzaba nimba ari minerivare yabuze ukibuka ko Imana yavuze ngo ureke no kwiga mu Rwanda no mu mahanga usigayo amen dukwiriye kugira umutima umeze gutyo dukwiriye kuba abantu bareba kure batareba hafi Imana mwishije duhana umugisha ndagira ngo muri amasengesho y'iminsi 77 iminsi turangije niyo myinshi isigaye ni mikeye uzasohoke muri amasengesho uri umuntu udasanzwe amen uzasohoke muri amasengesho uri umuntu udasanzwe abantu bakubona buri munsi uza waba uje n'amaguru waba uje ku kamoto waba ufashe imodoka yawe bakakuryanira n'inzara ari kuri uhura mu nzu y'imana baranakubaza ugiye ngo ngiye gusenga reka mbabwire simwe mwenyine nanjye iwanjye iwanjye ni ukuvuga ngo muri Patmos amasengesho dusenga n'abadayimoni arabacanganyikisha buri munsi iyo tuvuze ngo turagiye mwari muzi ko nyuma ya turagiye hari icyo bategereje wakuye hano ariko hakura imbaraga mwibuke ibintu byinshi twagiye tubwirwa muri aya masengesho ku bakozi b'imana batandukanye mbabwije ukuri ko muri aya masengesho umuntu utarabonye imana sinzi uko bimeze byaba mu bikomeye wabonye imana byaba mu byiza wabonye imana benshi bagiye batubwira ngo aya masengesho nayo twambika imbaraga kubera ko hari ibyo tugiye guhura nabyo tutazi ubwoko bwabyo n'uko bisa haleluya ariko icyo shima imana n'uko bizasanga tumeze gute dukomeye kandi dushikamye rero muri aya masengesho uzasohoke muri umuntu ureba kure kubera ko amagambo aragutegereje mu kazi amagambo aragutegereje mu baturanyi bawe amagambo aragutegereje no ku mugabo wawe no ku mugore wawe mwari mubita ibyo nabyo no mu bana no mu bakozi ariko nureba kure uzaba umuntu udasanzwe bazakwereka ibintu biri negative ubereka ibintu bifatika haleluya kubera ko ijambo ryatubwiye ngo uhora yitegereje umuyaga ntabwo abiba ngo nuhora yitegereje ibicu ntabwo asarura iyo umuntu agiye guhinga ibyo byo byose aravuga ati ngiye guhinga bizera mugenzi we agatangira kumubwira ati ariko uba muzima urabona imvura iri hehe undi atari ko imvura izagwa ufite ikihe kibazo ubundi iby'imvura iby'ibicu hari umuntu bireba usibye imana yonyine agategereza mugenzi we akagenda agahinga akazeza undi ari aho ngaho areba kubera iki yihaye kumenya ibyo adashoboye kumenya yihaye kugotwa n'ibimuri imbere ibyo urabona bitari byiza bibi gusa ariko ndabingize tuzasohoke tureba kure imana yamwishije iduhana umugisha ndakira ngo wowe wicaye hano uvuge izina ryawe uti ndagira ngo njyewe kanaka nzasohoke muri 77 n'umugabo wanjye cyangwa se n'umugore wanjye n'abana banjye bavuga ngo dore umuntu udasanzwe atari ubwiza bw'imana gusa bareba inyuma ahubwo nawe imbere kubera ko uri kureba kure ufite ijambo rifatika ufite byinshi urimo wubaka utarimo gusenya haleluya kubera ko natwe twari babi ariko se nidukomeza kumera uko twari turi bimaze iki 77 imana yo mu ijuru iturengere umugabo wawe nacika intege uzamufashisha iki umugore wawe nacika intege uzamufashisha iki abana bawe nibacika intege uzabafashisha iki ni ukuza mbese tukicara gusa tukigendera twirebera umuyaga mana y'umujiri turengere tuba abantu badasanzwe mu buryo bw'umwuka umuririmbyi w'umuntu udasanzwe mu buryo bw'umwuka haleluya umuririmbyi ureba hafi araruhanya ati
ateza mbute yache umurini mdureba hafi na ugatecheza masezira ni mana ya bie kurari na ugatecheza masezira ni mana ya mufu zeho ahubu ahuramoni vivigusa kuchi tutasori ndiri imbo ama shusha jeze yeye alikobili ya presida alikobili ya ni vichi kani mufitichi mana ya bavu zeho uwareba hafi ara chomo ukabavamo alikobareba kuri ni nabo muzasigarani mana ya mwishiri habiki chuba hiru umugore ureba kure ni nawe ubasha kubaka amen ino se yatubwiye ibyamubayeho buri uriya muntu yari umukozi w'imana ariko genda acika intege niyareba kure kandi yari umukozi w'imana niyibuka iby'imana yamuvuzeho aratangira bundi muntu natwe tutareba kure twaba abandi bantu twariganya twakwiba ariko irebye kure ugira ibyiringiro haleluya iyo urebye kure mu rugo rwawe bitameze neza nimba uri umugore usenga cyangwa se uri umugabo usenga wibuka icyo Imana yavuze ugakomeza umugabo wawe cyangwa se ugakomeza umugore wawe ugakomeza abana bawe bamwe na bamwe dufite abana bakuze udashobora guhisha ikintu na kimwe bamenye ibintu byose bari ibintu byose hakaba n'igihe bakubaza ikintu kikarenga ubwenge bwawe ariko muri amasengesho uzahavana igisubizo kandi gifatika haleluya Mana mwishiri duhana umugisha hari ingero nyinshi z'abatubanjirije burya Yosefu yarebye kure Bibiliya ivuga ko Yosefu yari mwiza yari umusore ufite uburanga bwiza noneho witegereze urwo rugo yabagamo rwari urugo rukomeye rwari urugo rukize umugore ubwo yaramurebye abona ukuntu ari mwiza cyangwa se abona n'imico ye kubera ko yarakijijwe yumva aramwifuje ariko urebe buryo ki yemeye murebe ukuntu yavundurutse muri iyo nzu kuko Bibiliya itubwira ko yirutse haleluya agasiganwa no kudakora icyaha avuga tuko byagenda kose ndiruka muri kati nibashaka bavuze induru muri bukuntu yari afite uburanga yari mwiza ariko muri we yarebaga kure yarebaga Yesu wamuhaye agakiza yibuka ubugingo buhoraho mana we aravuga ati biragatsindwa n'Imana Imana iturengere Hana buriya yarebye kure kubera ko yahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane cyo kubura umwana Penina agahora amuteza ibibazo reba ufitanye ikibazo n'umuntu muri kumwe byakabaye ngombwa akabwira umugabo we ataho kugira ngo mpore mpangana n'uyu muntu njye uru rugo ndaruvamo ariko yarebye kure aravuga ati uru rugo n'urwanjye uko byagenda kose umwana nzamubyara ndakomeza mpangane n'ibi bintu nitutareba kure ibyo duhangana nabyo biradutsinda ariko nitureba kure turabitsinda haleluya imana ishimwe cyane imana ihabwe icyubahiro umuntu ureba hafi ahura n'amagambo y'urucantege umukristo ureba hafi nagira stabilite amateleviziyo yaraje umubona uyu munsi hano undi munsi ukamubona mu rindi torero kandi wenda ubuyobozi bw'itorero abakristo bamwigagaho bavugaga bati yewe mbega umuntu mwiza yo disi ndabona yashobora ibi yaba umudiyakoni yagira gute ugatungurwa no kumubona hari ashobora kuba yabaye n'umudiyakoni no mu rindi torero kureba kwanyu hafi biri gutuma mudafite icyicaro mu itorero ryanyu murahuzagurika nyamara Imana yabavuzeho nyamara Imana yakoze ibikomeye ariko ntagushaka kubyumva muzatindaho mubingwingiri kandi Imana yari batekerejeho mwari mugiye gutera imbere Imana iturengere umuntu rero ureba hafi ntagira n'itorero abarizwamo ahora ameza atya ameza atya ameza atya Imana iturengere kandi Imana itugire neza umva ureba hafi utareba kure udatekereza icyo Imana yakuvuzeho uri umuntu nk'abandi uri umupagani kubera ko isharura rifite agahinda kutiye muri wowe Imana ikora ntabwo yireba ikibazo kiravuka ukumva urakikoreye nyamara Yesu yaravuze ngo mwese abaruke n'abaremerewe ngo nimuzengere gute ndabaruhura Imana iturengere cyane umugabo uri hano umugore uri hano umwana muto uri hano ugira amaso areba kure nitugira amaso areba kure turatambuka ibihe turimo Imana iturengere kandi Imana iturwanirire ndagira ngo utekereze cyane dusome muri Matayo igice cya gatandatu haleluya dusome muri Matayo igice cya gatandatu ku murongo wa 22 tugeze kuri 23 dusome mu izina rya Yesu
Matayo gatandatu makumyabiri na kabiri tugeze ku murongo wa makumyabiri na gatatu. Ijambo iravuga ngo itabaza ry'umubiri ni ijisho, ijisho ryawe nirireba neza umubiri wawe wose ubufite umucyo, ariko niriba ribi umubiri wawe wose ubufite umwijima. Reka dusubiremo. Haravuga ngo itabaza ry'umubiri ni ijisho ryawe nirireba neza umubiri wawe wose ubufite umucyo, ariko niriba ribi umubiri wawe wose ubufite umwijima. Amen. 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 Reka mbahe urugero. Iyo umugore n'umugabo babana, umugore akijijwe, umugabo adakijijwe, ukwiriye kugira ijisho rireba kure, kubera ko bigeze aho bikagucanga. Bivuze ngo uburi ku rwego ruri hejuru y'urwe, kuko waba ufite ibintu bikomeye kandi by'umwuka by'ubugingo. Iyo acitse intege umubwira amagambo amukomeza. Haleluya. Kubera ko ijisho ryawe riri kureba neza. Reka mbabwire, hari igihe ijisho ry'umugabo rireba nabi, hari igihe ijisho ry'umugabo rireba nabi, yaba akijwe yaba adakijijwe, kubera ko ibintu byinshi bikomeye by'urugo biba biri ku mutwe wabo, akagera igihe bikamucanga, ijisho rye rikareba nabi, rikareba hafi, rikirebera ibibazo gusa. Abana babuze minerivari, ntago aya mazu turayishyura, imisoro, ibintu byose bibi bibi. Iyo rero abanye n'umugore kandi nawe wirebera hafi, ubwo murabyumva, ni ibibazo gusa. Ariko iyo umugore areba kure cyangwa se umugabo uramukomeza, haleluya, ijisho rireba neza ngo n'umubiri uba ufite umucyo, ijisho rireba nabi ni umwijima gusa, ni ibibazo. Ariko se nimba twaraje muri aya masengesho dukuyemo iki? Ni iki gifatika dukuyemo? Imana iturengere, Imana iturengere, Imana iturengere. Tugira amaso areba kure se, ariko nidutinda muri ibyo turaguye agakiza karatunaniye, karatunaniye. Ariko nitubireza amaso tukareba kure, kure harimo ibyiza byacu. Imana iturengere. Harimo bya bindi byose Yesu yatuvuzeho. Rero Satani araturiganya, agashaka kutubabaza, agashaka kutwereka ko yewe n'ibyo Imana yavuze ubanza itakibisohoje, ntabyo. Ariko birahari. Imana iturengere. Imana iturengere. Dufite ikibazo muri kino gihe. Ikibazo dufite nta kindi ni uko abakozi b'Imana batubwiriza bagakoresha imbaraga zose, ari iz'umubiri ndetse n'iz'umwuka, bakitanga. Ariko bari kubwira abantu bafite imitima yakomeye yabaye nk'urutare yirebera ibibazo gusa, kandi ijambo ryarambwiye ngo Yesu ko yari ari kera kose n'uyu munsi ni ko ari, ko azahoraho ibihe byose. Haleluya, haleluya. Nimuhumure mureke gukurwa umutima n'ibyo mubona, ahubwo murebesha amaso ibiri kure cyane, bya bindi Kristo yavuze ngo azabiduha uko byagenda kose. Imana yo mu ijuru iturengere, Imana yo mu ijuru iturwanirire, ugahita umenya yuko hari ikindi gihe cyangwa se hari ubundi bwiza, hari ikindi gihe uzabamo, hari ubundi bwiza uzishimiramo, kubera ko wasuwe n'Imana. Imibabaro y'iki gihe ntikwiye kugereranywa n'ubwiza tuzagira gute tuzabamo. Imana mu ijuru iturengere. Mwuka w'Imana yanganirije ku bintu byinshi kuri aya magambo, nsanga turimo turahanga amaso ibitunanije, ibituruhije. Kandi umubwiriza yatubwiye tugitangira, mwibuke ngo uhora yitegereza umuyaga ntabiba, ngo kandi uhora areba ibicu ntabwo asarura. Two kureba umuyaga ibintu bidafatika, ahubwo turebe ibintu bigize gute bifatika. Amagambo y'urucantege ashobora kuba iwawe, ashobora kuba mu kazi, ashobora kuba mu baturanyi, ashobora kuba muri famiye. Amagambo aguca intege, ni wowe wasenze, ni wowe wahamagaye Imana, ni wowe wabwiye Imana, ariko ni wowe ufite ibibazo byinshi. Ariko ubwo ibyo ngibyo uzabihoramo, reba kure ubabwire ngo Imana yanjye iracyahari. Haleluya, haleluya. Ubabwire ngo Imana yanjye iracyahari, ibasha guhindura ibintu mu kanya gato. Imana iturengere, Imana iturengere. Ntidukwiriye kuba mu byaha, ntidukwiriye kwirengagiza Yesu Kristo wabambwe, kuko ibyo yadusezeranyije byanze bikunze azabisoza. Haleluya. Tugire ijisho rireba neza. Imana iturengere,
igihe dusoyemo dukwiriye kugira amaso areba kure ntabwo dukwiriye kugira amaso areba hafi nareba ibibazo gusa ariko twebwe ijambo ryarambwiye ngo turabatsinze ndetse no kurushaho umuririmbyi araririmba indirimbo njya nkunda cyane ivuga ngo ujye umuhanga amaso ajyarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro amaso ku muyobozi ukuyobora ngo uvuge ngo nguriya nguriya ntabwo ari we ni shitani ishaka kukunaniza ahubwo uhanga amaso icy'imana yagize gute yakuvuzeho imana ishimwe cyane imana ibampera umugisha nyemerera duhaguruke hanyuma dusenga imana amen ndagira ngo mpamagare mami adusengere nimba turi mu masengesho y'iminsi 77 ntabwo ari imikino umuririmbyi yararimbye aravuga ngo nta usenga akina ngo kandi ukandagira usenga ntabwo ahonyora amen ntabwo dukwiriye kuva muri 77 nabaho nakizwa aya niyo masengesho y'iminsi myinshi narifashe batubwiye ko tugiye kuyakora ndibaza se mama niba nzabishobora aya masengesho nzayashobora ariko abayashoboye ntimuharira tuza muri imana icyubahiro imana ishimwe cyane kuba ari menshi rero nta mikino irimo dukwiriye kwambara imbaraga tugasohoka dufite ubutwari tugasohokamo turi abatsinzi adusengera imana adusabira imana imbaraga mu gihe nk'iki tutarasenga dukomere umuja w'imana amashyi duhereze imana yacu icyubahiro ntidufite abakozi yewe turabafite cyangwa ntabwo tubafite imana y'amahoro imuha umugisha uhora yitegereza umuyaga izuba nta biba n'uhora yitegereza ibicu ntasarura imana y'amahoro iturengere imana dusabiye umuja wawe umugisha mbere ya byose ni umuha umugisha utagabanije ni umugirire neza nturwanye ibimurwanya nuhiga ibimuhiga nuvunagura imigambi ya shitani ku buzima bwe natwe turisengeye abitorero abashyitsi n'abasangwa nyemerera uduhe imitima ikangutse izinukwa ibyaha kandi uduhe guhanga amaso kuri wowe turinde kuyahanga ku by'isi bizashira turinde kuyahanga ku bantu turinde kuyahanga ku muntu uwo ari we wese twamaze kumenya ko ari we mana yo kwizerwa wenyine urakoze tugiriye neza kuri uyu mugoroba kubw'ijambo ryawe ryiza uduhaye twigishije kureba kure tukareka kureba hafi mana urakoze n'ibi nabyo byari ngombwa kugira ngo wongere utwibutse tureke guhanga amaso ku bibazo tuyahange ku bisubizo tugukomeye mu mashyi kuko uri imana ituburira mu ijambo dutware n'icyubahiro no gupfukamirwa ntibikugarukire mu izina rya yesu amen ngaho nimwicare yesu abahe umugisha nabwirije igihe gitoya kugira ngo tubone uko twakira umukozi w'imana mushumba wacu turakwakiriye dukomere imana amashyi ndagira ngo abavugabutumwa aho bari bahaguruke ku maguru yabo ngira ikintu mbasaba abavugabutumwa hari Fani na Joseph nguriye inyuma mushumba turakwakiriye muri uru rugo rwawe karibu mu rugo rwawe twari tugukumbuye intama wadusigiye izo twashoboye kuragira ni izi ngizi izindi ntabwo tuzi aho zagiye cyokora ubwo wagarutse wenda zizaguka ariko ntako tutagize twakoze umurimo uko imbaraga zacu zingana ntuzatuvebe ngaho bakirisi tubeza muhaguruke twakire umushumba Adonai
isumba byose umugambi wawe ni mwiza kuba waremye ku byo waremye uyu ni umugoroba wihumure ni umugoroba w'ibyishimo ni umugoroba w'imbaraga ni umugoroba munezero ni umugoroba tuguhaye ikaze mu mitima yacu ni umugoroba wo kuguhimbariza imirimo myiza ni umugoroba buri cyaremwe cyose cyageze ahera hawe gikeneye impinduka mu buzima gikeneye impinduka mu mibereho gikeneye kwakira Yesu umwami uri umunyembaraga urasoboye uri rubasha ntacyo asa kukunanira urehimura Adonai uri imani ihoraho zahoraho kandi ntuzigera uhinduka bibiliya ijambo ryawe iratubwira ngo kuva isi yaremwa nibwo watangiye guha umuntu imibereho uturema utumenya tukiri isoro ndetse tutaranabaho nibi twemerera neza ko umugambi wari mwiza niyo mpamvu waremye wese akagera kuri iyi si akagira amahirwe kukumenya ubusobozi warawumuhaye natwe turagusimye tugukomeye amashyi kubw'imirimo myiza wakoze niyo uzakora simwe ahabwe icyubahiro uri umwami mwiza haleluya haleluya dukomere imana amashyi menshi cyane mu izina rya yesu amen mwicare mu kuboko kw'imana yesu abaha umugisha uri muzahora bibiliya yavuga ngo ukiriho wese ayihimbariza imirimo yayo kandi naho waba warapfuye ntabwo ibyawe bizaba byarapfuye ndetse bibiri kanatwereka bagiye bazura bapfuye bapfuye ariko urumva ubwo bubasha kuba warapfuye ukazura uwapfuye hari aho mubizi muri bibiliya hari aho mubizi muri karitsiye yanyu ntaho ariko abimana yahaye imirimo yabyo arizo mpano byagiye bigira umumaro rero ndizera ko mutazapfa muzarama niyo mpamvu mbasanze nyemera rero tuganire mu ijambo ritoya riri hano mu migani igice cyawo cya 20 cya 19 umurongo wa 23 19 23 uravuga ngo kubaha uwiteka bitera ubugingo umwubashye azahora ahaze ntazagerwaho n'ibibi ni imigani 19:23 kubaha uwiteka bitera ubugingo umwubashye azahora ahaze ntazagerwaho n'ibibi hanyuma usubire inyuma mu gitabo cyo kuva igice cyaho nabwo cya 20 umurongo ese uwahera 18 kuva 20:18 babwira Mose bati bari wowe utubwira niho turi bwumve ariko imana ye kutubwira tudapfa Mose abwira abantu ati nimuhumure kuko imana izanwe no kubaha no kubagerageza no kugira ngo gutera ubwoba kwayo guhore imbere yanyu mudakora ibyaha amen ngaya magambo tugiye kuganira iminota mike wara kasenge kugira ngo ijambo rigire umumaro ku buzima bwawe data iri ni ijambo ryera ryejejwe nawe ritanga umusaruro ku bugingo bw'umuntu wese umugore umugabo twese turi ahangaha kugira ngo duhabwe umugisha muri uyu mugoroba tugirire neza mu izina rya yesu amen nabasize mu minsi 77 nge maze 14 indya inywa none muragira ngo ntihana indya inywa mu gitondo saa sita buri kanya ku mpamvu ebyiri iya mbere ahantu narindi hari hakonje iya kabiri narindi umushyitsi biteguye ugomba kugaburirwa iya gatatu yumbura ubwenge nari kuza ndakaramba ibyo bintu byose nagomba kubyitondera sibyo so imana rero ntindeba neye icyaha niyo yampaye viza ndagenda nagaruka vara namwe kandi turi kumwe mu mwuka amen vara ibyo ngibyo nta cyaha mfite rero ubwo ntundebe ko nari iminsi 14 undebe ko ari itegeko ry'imana namwe abanebwe rero namwe imana ibababarire ariko nimba mwarariye nta mpamvu ibyo ni ibyanyu muzisobanura kuri yo hagi cya kabiri n'iki ninge kubabwira icya kabiri tugeze ku munsi wa 50 na kangahe
n'icyenda dusigaje 2018 dusigaje iminsi 18 nibyari byoroshye ku muntu wese ubu biroroshye none uwari wese yabikora uwari wese yasenga ubwo rero nsanze hari abakitabira amasengesho uko mwaba mungana kose Imana ishimwe amen good icya gatatu nzabaha amakuru y'urugendo ejo ejo guhera kare cyane bisoboka na makuru ya Suède Denmark n'Ubusuwisi n'Ubufaransa urumva zarangira ayo makuru uyiteguye inkuru y'Iburayi don't miss tomorrow ejo uzaze kabisa ntacyo nzashisha ntacyo nzaguhisha ahubwo nusiba ni igihombo cyawe sibyo ariko by'umwihariko ndabamenyesha amakuru ya Denmark Denmark ni umurwa mukuru wa Copenhagen nibyo aho bavuga iki nta muntu ikinyarwanda cyereka iwanyu bavuga igiki mana ikidanwa bavuga ikidanwa hari umudamu hano ufite mu mugabo bayo ntabwo twabonanye ariko twaravuganye ho rero twagize amahirwe hari umuntu twavuganaga kuri telefone sanga ariteguye wese twese dutangiza itorero Patmos umugabo uriyoboye yitwa Frank n'umugore we witwa Fanny aba papa bakuze cyane bafite abana batanu babarokore bakunda Imana nyuma yaho gutangiza iyo terero twahise tubona n'urusengero Iburayi rero ntagari muri Afrika by'umwihariko mu Rwanda insengero zabuze abazijyamo barazigurisha mu cyamunara insengero ziba abantu benshi babamo ni batatu ni batanu ngaibaze kubwiriza abantu batanu naguhanurira gugihereye mu nda ya nyoko kugerageza uwo munsi uhagaze nta stress mbese bakikubita hasi bakarira bakaburuga bakavuga iby'Imana ikoze so twebwe rero aho twatangije itorero twatangiye turi 17 ni ibintu bitabaho kandi bazakomeza biyongere babe benshi bamwe rero mu rusengero rw'aba bitwa ngo kinde aba metodiste aba protestanti gutyo bafite urusengero runini nk'aha inshuro eshatu n'urundi nk'ahangaha n'urundi nk'amwatsi baduhaye rero urungana wenda nk'iki gice iki turimo so rero nugera muri Denmark aho Copenhagen niwo murwa mukuru waho uzajye kwasengera ni torero ry'abarukore ryacu amafoto arahari n'amavideo narabizanye bizabafasha Swedes twabonanye n'abantu batandukanye ndetse no mu Busuwisi hari ikimana iri kutubwira ibyo byose rero ni Imana yabikoze tuyikomera amasi menshi cyane hanyuma ezo uzi uzindutse ngira ngo right kwa na Platinum Square tuzaba turi kumwe turirimba kandi nimunyakira neza nange nzababwira ibyiza kuko birahari dusomye amagambo meza dusanze mu gitabo cy'imigani gice cyo cya kangahe tatumi na kangahe umurongo wa 23 havuze ngo iki izabahaza iki ibibi cyangwa ibyiza nimugira mute ibiragi bikire mu izina rya Yesu ubwo mwese mwari biragi munsubiriremo amagambo mwasomye izamamara n'inzara bene data inzara ni mbi we mbese nta muntu uzongera kuza ngo mushyiremo visa nemere ntabwo mwagaruka abantu bajya Iburayi bakagaruka mujye mubashimire ntabwo mwagaruka waba ukora udakora urarya mbese nta mbobo bibaho aho kujya ngo ube bamayibobo bakubakira inzu ya mayibobo nta nubwo yitwa mayibobo ubuturanye n'abantu ntawe umenya ibyawe Iburayi bararya rero niyo mpamvu banze kubabwira ngo ibanze bahaze kuko inda irimo ubusa isohora ubusa nyine umuntu ushonje avuga nk'umushonje umuntu ubabaye avuga nk'ubabaye
Salomo yavugaga aya magambo kenshi kandi yabwira abantu bakize ubwoko bw'abayuda n'ubwoko bukize kandi bwari bukize no ku masezerano bari bakize no ku mana yabo. Iteka Imana yavuganaga nabo ikababwira iby'amateka y'ubundi bwoko bubi yukundi Imana uyegera iguha amabanga yawe bwite n'iy'ibikurwaniraho byose. Umwigisha umaze kwigisha yavuze ngo Imana iturinde ibyadutera ubwoba kuko wose ureba umuyaga uburyo uwuha cyangwa ibituruka imbere yawe ntiwakora wagira ubwoba. Ibi byabaye ku mugaragu wa Elisa ngaravuga ngo uwi yewe mudatabuza turapfuye kuko imbere yacu hari abasirikare benshi kandi baratwica. Ngabwira umugaragu ngo humura nta kibazo dufitanye n'Imana twemereye kuturinda. Ngo arongera avuga ngo Uwiteka humura amaso y'uyu mwana arebe ko tudafite ikibazo nabona igisubizo biramuha kuvuga neza. Abonye igisubizo aravuga ngo yewe databuza ndakwemeye ngatera amasaruti ngo ahubwo noneho ndabona Imana yatugendereye ntago ari ingabo zitugose ngizitugose ni umuriro kandi ziraturwanirira ngo nuko umugaragu ngatangira kubwira sebuja ahubwo dukora iki ngo na hanyuma umubosi nyir'ubwite ngaravuga ngo ntacyo gukora kindi kereka yuko Imana yatera ubuhumyi ibi bintu byose ukabona Imana isumba byose. Akimara kubona babaye impumyi niyamenye ikiri bukurikireho ngarama zibwira ingabo zose ngo mufatane buri wese tugende mbasikirize kuwo mwashakaga. Akimara kugera kuwo bashakaga ashatse kwica izo ngabo aravuga ngo no Uwiteka kugabize ntuzamwice ahubwo uzamukosozi neza izatuma utongera kugira ibindi bitero. Niba ushaka ko umwanza wawe agutinya by'iteka ukagira amahoro mugaburire mwereke ineza azagira ngo urinjizi nta nicyuzi ariko Imana yawe izahora imutera ubwoba izajya imubwira ngo zambaraga yakoresheje ntaho zagiye zirakwereka. Wabyumvise ibyo nkubwira? Haleluya. So, va mu bintu bimeze nk'umukino nka tene warikare uyu munsi nimba ndabaho cyangwa ntari buho simbiza vuga ngo Imana yatabaye Abisirayeli kera iyi niyo yantabara niyo yazakomeza kuntabara. Amen. So, biguha imbaraga zo gutsinda kandi ukaba umunyabwenge w'iteka naho niwiha kwihorera niwiha kwica abanzi bawe nk'uko bivuga ibi bivuga mu mubiri bazakwica ari wowe. Ngaho ndebera umurokoro atangiye kujya kuraguza azumva ba bantu babeshya ngo ni amahembe avuze cyangwa n'ibitega agira ubwoba nagira ubwoba aziruka nibyo bamubwiye abikore nabi akuremo ibisazi n'izindi ndwara bwa burinzi yagiye gushaka asanga hari abamurushije experience bafite ubumenyi burenze ibyo yibwiye. Ibyiza rero mwene data nshuti yanjye irinde kugira ngo imbaraga z'Imana zigure muri wowe ugire ibyo uzajya wibukira uvuge ngo ya Mana yatabaye Sara akabyara ya Mana yatabaye Aburahamu ya Mana yatabaye yakoze ibi niyo izandengera no kubyandwanyaga. So, usingiye kuba Imana yakoreye ibyiza emera ko nawe izagukorera neza. Hari uvuze ngo amena yimera icyubahiro. Kubera iki Salomo yahoraga yifuza ko abakene nabo bakira? Salomo yaguye mu ahantu hazima icya mbere yasanze se ari umurwanyi urwana agatsinde icya kabiri yasanze se akunda Imana kurusha abandi bantu bose babaho icya gatatu yabonye Imana imuha ubuyobozi ataburwaniye ahubwo isezerano ari ryo rirwanyije icyatuma yicara. Wari uzi ko icyakurwanya isezerano rya kirwanya ukicara nta kikurwanya? Come on, hallelujah! Kugira ngo rero utsinde neza intambara bye uzirinde ucika intege uzirinde gusuzugura ijambo ry'Imana uzirinde gupfobya isezerano. Ibi ni inzira nziza yatuma utsinda. Ndetse ngo nyina wa Salomo ajya kubaza umwami ngo ko hari undi mwana wabyaye ninde
Abusalomu wamazize kwiyimika ku ngoma ngo hanyuma Dawidi aramubwira ngo mureke Imana yanjye yambwiye kuri ya mwana ari wizima ingoma aharaho yifitiye inzira byihorere icya kabiri nagirwanirirwa kuko icyo yavuze no kugikora izagikora Fani yavuze ngo kuba wajya mu itorero na kamera zarabonetse zirabatwereka tukabamenya aho mwagiye iriya ni imvugo y'abavuga butumwa nimugende uzajya uzana ihembe ndikuremo rivuga aho wagiye kubera abazimu bagushizemo ntuzapfa no kwemera karimo mbibutse ko dayimoni ku isi yose n'izimwe cyokora nizisohoka kimwe nizivuga na bimwe ubugiye muri Amerika ntuzasanga yigini umuzungu yaba yararikuye kereka yaravuya ntuzasanga yonyabingi kereka yararongoye umugore kazi w'umunyarwanda kuko ni imana y'abanyarwanda ntuzasanga yibitega kereka yarahuye n'umuki n'umurundi kazi yarabikuyeyo nazo ziravuga ejo uzaze nzayaguha ubu wari uzi ko umunyarwanda kazi ari uva migini cyangwa abaho reka buri muntu wese afite ikintu agomba kurwana nacyo kandi akagitsinda naho yagaragara katsinzwe ntago Imana ibyemera kuko ibifite isezerano ryayo ndagira ngo mbibutse ko Abisirayeli bambuka inyanja itukura byagaragaraga ko mbere y'uko bambuka hari gutsindwa ariko Imana igaragara ku munota wa nyuma ibatsindishiriza wari uzi ko Imana igiye kugaragara mu minsi mike isigaye kugira ngo nawe winjire mu mashimwe atandukanye aho uzaba uyiyubahiro aho uzaba uyinezerewe kuko intwaro yayo ni igitsindwa ni iginanirwa haleluya Salomo rero amaze kugera ku ngoma abwira ise ngo data wifuza ko nzagukorera iki ise yamubwiye ibintu bibiri kubaha imana ye yari imana y'ukuri arongera avuga ngo uzambabarire hari umuntu wampemukiye ntazarinda ajya mu inunda y'isi agifite imvi murabyibutse uwo muntu yitwa nde mami izo mvi yari afite cyangwa yavugaga ni nkaho yavuze ngo ntuzatuma abaho n'umunsi n'umwe kuko yarampemukiye nshaka kumwica birananira urumva Dawidi atari afite inzigo ahita yitsina Seferahe ku mwana we umwana we aravuga ati nta kindi ati ntacyo uzi ko Salomo yamwishe witonde inabi watekereza ishobora kuba ingaruka ku mwana wawe n'abuzukuru n'abuzukuruza bibiri avanga icyo bibye n'icyo uzasarura muranyumvise nshuti zanjye ntukarebe umunyarwanda muturanye kubera mwapfuye urubibi mwapfuye amateke mwapfuye amadegede mwapfuye agasareri k'ubusabusa mwapfuye imyambarire mwapfuye umugabo mwapfuye no Imana ifite ubutunzi ifite kukugira umuntu udasanzwe mu masegonda make ifite kuguhindura umuriro uri aha ngaho ugatwika abazimu bakurwanyaga ifite kuguha ibyiza biri mu kiganza cyayo kuko ifite byinshi igomba kuduha ifite kukwigisha gitari ijoro rimwe ifite kukwigisha indimi zakunaniye umunota umwe ifite kugutunga atari amashuri atari iburanga ifite kuguha ibyiza byose nk'uko yabigenye kandi bigatanga umusaruro bikagira umumaro kurenza bya bindi wifuzaga nk'umwana w'umuntu Abazungu bigeze kumbaza nka batatu ati se uteganya kuzasubira muri Afrika ndabwo mushatse kuvuga iki ata benshi baje ntibasubirayo ntiharimo nanjye ngo no bo bari open none uko twumvaga ariko bimeze ndabwo ntiwibeshye njye ubwanjye ndi umuzungu ahita seka nese ndabwo umuzungu abona nteza amaboko nkawe nukuri ko Imana uri umuntu ukomeye umuntu ubaye Kigali bukira bugaca bukira bugaca urya unywa ubundi ugusuzugura nkande
icyagezeho yavukanye iki izipe yavukanye mikorofone yavukanye style yavukanye byose ntabyigiye kuri yisi bwira mugenzi ngo nawe byakubera yewe amen na muntu utaba umuturage ahanageze ayayayayayaya biterwa n'uwo wigiyeho n'uwakwigishije ndamubwiye nti nubwo nzatakwita iki cumi na zingaho uzaze kumperekeza atoke uzi ko ngiye ku kibuga yampamagaye ahambwe ati se urugendo rwiza bon voyage tibuvaha tuzongera tubonane ngiyego rwose igihugu nari ndimo cyavuga igifaransa naherukaga igifaransa nigahara ye muri secondaire ebana ndagisipika ndagiparira parira kabisa ngo ndagisipika yeah nimvuze kugispeaking tuti yanjye ntabwo uzi imana imana iri muri mwebwe muyikunde gusa ntanubwo imana ireba impande uruhande runya n'imbaraga zawe ibi ni mbabwira ariko si ugufavoriza bwa bupagani bw'abanyarwanda utabahonza amanywa n'ijoro ntimwashoboka yewe tujye ku igaburo ry'abazungu dusohoke mbona ashyizeho itabi ni mu izina rya Yesu kuki unywa itabi ngo this is my weakness c'est mon faiblesse abene rero ibingiye ntabwo nabishobora ati wanyu ni kurerega wakozesheje amasaha 19 kugera aho ntiyawe cuti yanjye imana iteye ubwoba kandi tugiye ku igaburo ntibamwirukana wowe uri marayika imbere y'abanyamahanga wowe uri umuntu udasanzwe imbere y'abanyantege nke wowe uri umuriro imbere y'abanyamahanga ururimi rwawe ntabwo ari nk'urw'abandi imikorere ya mitekerezo si nk'iy'abandi ibyo bananiwe genda ubikore ibyo bananiye genda ubikore genda ukore bikunde genda ureme bibeho genda utegeke biweho haleluya bizakurwaho ngo n'umutwaro babikoreze uzabava ku bitugu hari imitwaro igomba kuva ku bitugu byawe hari amagambo agomba guhagarara hari indwara zigomba kurangira hari akarengane kagomba gukurwaho amina amen kuzarinda Yesu no mu ijuru aravuga ngo tuzambikwa amakamba ntugenge iryo nzambara n'iryo uzambara nk'uko byanagutangaza umwana urinda imodoka hariya yakambara ikamba rirenze irya bisho ntazigera usuzugura uwo uriwe ku cyumweru banse ku iteraniro rya mbere bamira irya kabiri ririmo abantu bake rwose ariko ni bake babakubye nk'inshuro igihumbi hano ukuntu muba mwuzuye mushobora gutura nk'amadolari 300 mwakoze igitangaza 300 400 bo rero sinze ngo ahantu bari kwagura bakeneye miliyoni 1,900,000 z'amadolari kwanza n'amasuwisi ni nk'amadolari arangana noneho umuntu umwe yaragurutse atanga miliyoni mama pasiteri azahita aguramo hotaro pasiteri nawe azaguramo sitile mbese ni ku mibare umva reka kubara utwo ubwo busa reka kubara ayo ni makeya ni kuri wowe ndayita ubusa ariko si ukuyasuzugura ndashaka kuvuga ko imibare ufite ntaho wazagera ihera imana ikwibuke kuko utanga akomeza niyo mpamvu badusuzugura niyo mpamvu ari abakire bampa iminota 25 n'ukuri ku imana ndababwira ndayibyaza umusaruro abazimu arabavamo umuzungu arabanza arabwiriza ibyabo ni iki se ni porojegiteri ni ibipupe kuntu abana babifashe ndavuga ngo murapfunze iminota busa we mumenye atake mbese nari ndi ku mibare nkajya mbara ntararenza bo nta n'isegonda irenga va kuri ibi ngingo mumbabarire ubu narangije kwanza ubu babankuyeho simutaha n'igice ubu tuba tutaje ibyacu nibyo wavuze ibindi si ibyacu
nabasirimu ndakubwira barambwiye ngo uragera mbere y'iminota 19 kujya 15 kugira ngo tujye muri interse tubanze dusengere hamwe bari bukore mpagera harenze hitano barambwiye ngo mutikone mon frère ariko mutuvuga igifaransa cyane. Le temps c'est le temps. Avant le temps c'est pas le temps, après le temps c'est pas le temps. Alors, gardez. Tsangarenze itanda, va c'est pas grave. Quoi? Mbanza gusaba imbabazi. Ndagenda nasanze bari mu bikize. Ndavare, nibirekwana. Imana. Agiyeho yigisha ngo kumbabaza vashira ye ibintu ni ibyana byabo ba project hariya umwana wiwabo nta umukubite umukubise police igutwarira hanga bagahita bamutwara umwana kirirwa na leta igi abanyu bahaza igiti n'ibinyunguti bama iyo mineto meze nk'intare yabonye inyama kuko bose nari nababonye bana yanjye we Futu barani bagirwa futu ninde wari kwibuka bya bari hasi bari kurya itaka baterura bene wa na protocole bawo ngo ni ibintu bishye ni mureke ndabavutagura narangije bo umuzungu ntagashobora kwemera atari ukuri bimuhanura ngo ibyo nkubwira ni byo sibyo arakubya no c'est pas vrai bose imisatsi gahita ihagarote ndapfuye mu nyafurika ntawe gukoraho kuko bafite visa ambasaderi nari mfite nimero ze twari twaravuganye byose bimeze neza ntawe ari kumbangamira ariko natashe n'abana babo bari kumbwira ati twabonye Imana urumva imbaraga z'Imana ngira ngo pastora rero nzabereka gahunda yabo guhera ku munsi wa mbere kuzarinda umwaka urangira uzabwiriza n'uzashima Imana bayanditse guhera ku itariki ya mbere kuzageza ku munsi wa 360 na uko amateraniro y'abapanze n'uzashima Imana abapanze va kuri ibi ngo ndashima Imana yampaye imodoka uramaze tegereza wiyandikisha ubwo n'umwaka utaha ni uzabona mikorofone mana we iyo batura ntabwo umenya ko batuye n'utuntu bazungurutsamo gusa utatura watura ibyo birakureba pasiteri arahembwa $10,000 by'idolari buri kwezi mbese ubu ngiye mye Salomo ajya kuvuga aya magambo yabonaga imitima y'abantu iruhizwe n'inzara Bibiliya tubwira ngo ajya gutanga igitambo yatanze nk'igihumbi ndetse Bibiliya ikanatubwira ko yakiraga abantu umubare mwinshi aha mu miganiro navugaga ngo ni byiza k'abantu b'Imana yabarinda ibibi ikabarinda n'inzara n'ibyago Imana ibikurinde mu izina rya Yesu ibyago n'amakuru Imana ibikurinde inzara n'ibigerageza Imana ibikurinde ibikurwanya bitsirwe mu izina rya Yesu cyane amina haleluya wari wabona umuntu abwiriza ayo wajya mu gitabo asoma habe na amena mana yanjye nge narabwiye ndi umunyafurika nkunda urusaku mwebwe ntabwo mukunda nimvuga rero ya mwikiriza amena barakanura ngo what kubera iki ntabwo bafite ibintu bya stress stress ituma namwe muvuga amena cyane muti wenda imana yakururuka iruruka ijya hehe kiri muri mwebwe Icyo uzakibone kare. Weje uzaze nziguhe gusa nimba ushaka kujya iburayi. Nzayaguha ntabwo uzagenda kubaguza nkanjye. Nge nigize umudanje ngenda nta makuru mfite. Ubu nge nzayaguhera ubuntu. Amina. Bibiliya yatubwiye ku makuru yande ya Mose. Mose yavuganaga n'Imana. Ariko uyu munsi yari yazanye amategeko yayo. Arangize kuyabaha barayanga. Bayanze aravuga ati okay ni kimwe kwa kimwe. Uwayampaye arahari kandi mvugana nawe reka namwe mwivuganire imana ngo ikubita ikintu bita umurabyo inkuba avate rero Mose wayibwiye ko dukeneye kubaho akugira ngo dupfe ati se mwemeye neza ko muhindi umushyitsi imbere yayo mutazongera kuyisuzugura mugiye kuyubaha
mutazayisimbuza n'izindi mana ivugane namwe muhabwe umugisha, mutazakora ibyaha ivugane namwe ngo muhabwe umugisha. Baravuga ngo turabyemeye afane vugana nayo. Reka mbabwiye, mwemeye kwirinda ibyaha ngo Imana ivugane namwe uyu mugoroba, mwemeye gukorera Imana isumba byose ngo ivugane namwe, mwemeye Imana se w'umwami wacu Kristo Yesu ngo muvuge ivugane namwe. Niba ubyemeye zamura ibiganza byavuye ngo Yesu vugana nanjye, ndagukeneye Yesu, ngenderera ndagukeneye. Amina. Haguruka tuvugane nayo. Isenye inkuta z'abadayimoni kugira ngo ibarengere, ikureho imigambi ya Satani kugira ngo ibarengere, ibahaye amahoro n'umugisha kugira ngo ibagirire neza. N'Imana isumba byose, n'Imana se umwami wacu Yesu Kristo, iyo nivuganye nawe ngira kurwanirihe, iyo nikwambitse amahoro, iyo niguhaye imbaraga, iyo nisenye ibyakurwanyaga, iyo nikuyeho inkuta zari imbere yawe, iyo nisenye imigambi y'abadayimoni, iyo niyikuye indwara muri mwe, iyo niyitanga akazi, iyo niyo yubaka ingo, iyo niyitanga amahoro, iyo niyivuganye nawe. Haleluya. Daturakoze, daturakoze. Ole bosi semene kontara bosasi le konte vomini. Orere sisa seko tire vo pai menitari. Ora la sa seko tarabo. Mana da sike le monetai vo mene kose mene fai de sansa ne kote vo. Oh, le sansa le kote vo mene sansa mene ko. Et les sens à tout et vos menis consali de vos menis. Allez, si c'est ce côté de compte à vos menis, taille les éminis. Oui, yes, oui, Christ, yes, oui, Christ, yes, oui, Christ, yes. Pour nous, nous avons un ibiganzo bizamwewe sakene urengeze n'ubutabazi. Ibiganzo bizamwewe sakene gitangaza cyawe. Ibiganzo bizamwewe se akene imbaraga zawe. Ibiganzo bizamwewe sakene gitangaza cyawe. Reka ibi biganzo bihumanuze imbaraga zawe. Reka ibi biganzo bihananuze amahoro ya Yesu Kristo. Reka ibi biganzo senye imbaraga zawe birwanya. Reka ibi biganzo senye umwuka wawe birwanya. Reka ibi biganzo ukureho umwanda wose. Tirez vos pains de ce et les comptez vos mais la raza sont en tous les bêtis côté vos menis. Je zire tout assis ce compte il est là. Je sais à tous vos menis ce c'est et les comptes à vos. Alléluia, alléluia. D'accord, Yesu. Nous menons à la côté vos pensées et menis. Au menis d'assain. Oh, Ariano. Ariano, Ariano, watu ezagire, watu eme shadukize, nikize jambo jiwe, Ariano, dataliano. Gusengerahe muri ibyumweru bibiri nuri rusengero winjiye aho mviriye aha kugeza uyu munsi hari rusengero winjiye mu we wambaye umwenda w'icyatsi na rusengero winjiye mu hari umuntu ugiye kuzaguhamagara ngo usujye mu rusengero rwe waraye icyo message iyo telefone umuntu waguhamagaye agurarika mu rusengero rwe gusengera
Pastor Claude, how are you? Nabo nkubajiye pastor. So ndamubaza we kumbwira yego cyangwa we. Nje namubonye waguhamagaye. Wabyumvisha? Zamura ibiganza byanyu. Kuzamura ibiganza si umuhango, nuva ngo nciye bugufi vugana nanjye manza. Mwabyumvise? Mutazajya ngo arimo izindi fe cyangwa izindi strategy. Nuguhereza Imana icyubahiro. Nje nkubajije ngo nuhe mu nuruhe rusengero waba warasengeyemo hagati y'ibyumweru bibiri. Uti ntarwo. Nuhe muntu waba waraguhamagaye ngo ujye gusengera we ngo pastoru ntabwo mba mbishaka. Nuramu kuvuye muri rusengero uzaba uri kwinjira gehino. Kuko hari byinshi byakoretse ku buzima bwawe ku bugingo bwawe. Gutera umugongo Imana ni ukwangiza ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe. Ntabwo ari ukuri igitangaza muri rusengero, ahubwo mpagaze hariya mbonye hari umwuka uri kugusubiraho kugira ngo ukwangize. Aha ngaho uzaba ufunze amahirwe yawe. Gende gake rero, gende gake, gende gake. Abagushaka si ukuri igitangaza, ahubwo ni uko uzaba igitangaza. Ni inyenyeri yawe bahiga ariko ntibazakubona. Pasteri yarambujije. Erega abavuga Imana bose suzi Imana bavuga iyo ari yo. Nabonye insengero z'abatinganyi bavuga Yesu bigisha Bibiliya nkatwe hagasezeranya ikigabo ku kintu bafite amafaranga ava kuri wowe ngo ayiwe uyabonye warara aha ngaho wagaruka bibiri ni gutuma umuntu yatangira gukura ubuzima bw'umuntu baba babizi ko ntari hafi aho kandi koko dayimoni yizi ko uyikubita uyirukana ari kure itangira kwigaragambya ariko uyu munsi nzi ko hari izindi mbaraga zigiye kuba ku buzima bwawe. Imana ikurebe neza ikwiteho iguhaza amahoro igwica umutima ushaka kandi uhereye umunsi ubwami bw'umwijima bukuwe imbere yawe. Mama Teta uri mu bari gutinza amasezerano mu rugo rwawe wari warahaye Imana umunsi wayo mu bihe by'amasengesho mu mibyisi subira ku rufatiro. Umugabo wagufite nk'imari ntago agufite nk'umugore mwiza, agufite nk'umunyamasengesho. Nukomeza iyo mikino urimo urabura ubugingo, ubura umugabo, ubura urugo, wakongeye ugasenga. Gusenga biroroshye. Imana usenga se umwami wacu Kristo Yesu ikwemera, ikakubaha, ikakubahisha. Ariko ubwo utangiye kugaragaza excuse, inzitwazo izaguha urwitwazo nyakuri, barwita urwitwazo, izakwereka ko ibyo witwaza nta gaciro bifite. Uraza gusurwa nawe uramenya ibyo ubana nabyo. Ese wicaye ukora iki? Ni wowe aguruka, ni wowe madamu Didas. Ubuzima bw'urugo n'umumiri wawe nibo bagukamuye. Yusenga wumva isengesho ritari kurenga kuri parafo, wayobewe impamvu nta yindi. Hari umwijima ndi kubona mu rugo ariko ndawirukanye mu izina rya Yesu, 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 ndawirukanye mu izina rya Yesu. Igisubizo cye cyaratinze kuza ariko mu minsi 21 hari ibintu bigiye kurimbagurika mu rugo rwawe. Mera Kristo Yesu icyubahiro agira icyo ahindura ku buzima bwawe. Kugeza mu mugabane w'Uwiteka, uyu ni umugoroba w'ibyishimo n'umunezero, uyu ni umugoroba wo kumva ijwi ry'Imana, uyu ni umugoroba wo gutsinda imbaraga mbi, uyu ni umugoroba wo kwakira amasezerano, uyu ni umugoroba wo kumva ijwi rya Kristo Yesu cyane. Haleluya! Reka imbaraga z'Imana zimanuke ku buzima bwawe zikureho indwara yakurwanyaga. Reka umwuka w'Uwiteka amanuke atsinde imigambi yose y'umwanzi. Reka ijuru rimanukire kugutabara. Reka ijuru rimanukire kurengera ubuzima bwawe. Reka ihumure rigaragare kuri wowe. Cyangwa mwarahindutse, ndabona mwarabaye abana bato. Madamu Atanazi.
yeye mwinzi. Watanze impamvu yo kuba wasubira mu nzu y'Imana, Imana itemeranya nawe. Ushobora kugira abana icumi ukavanga abana ba mbere umusaraba, niyo mpamvu ntajya mu nzu y'Imana. Icyari kuba cyiza nuko utari kubona abana, igisubizo ni wowe. Kuko ari Imana itabesha rero igiye gukuraho inzitwazo zayo kugira ngo ujye mu nzu yayo, kuko ufite inzitwazo nyinshi. Wabaye umusomeri mu nzu y'Imana, va mu busomeri. Ufite impano yo gukorera Imana mu buryo bwo kuririmba, uraparitse. Buri munsi ndabona zero imbere yawe. Uzi kuririmba neza? Uzi kuririmba? Uyu munsi uraparitse zero, zero. Ufite amazero ku mpano yo kuririmba, kandi hari abandi bari kuyisaba. Imana ikumbwira ngo va mu busomeri ujye mu nzu yawe. Kabiri, hari imyuka yateye urugo yari imbaguye. Mu minsi mikeya wari ugiye kunanirwa kugenda, amaguru akaba paralize, bifatiye hano mu mavi. Iyi mbaraga mbi kandi yasaga nk'itwara ubuzima bwawe mu buryo budasobanutse, aho wumvaga ikintu kigutwaye ubwenge mu gahe gato. Ibyo nkubwira ni ukuri. Twemeranye tuzamura ibiganza mbasezerere rero. Mu mbaraga z'amaraso ya Kristo nirukanye umwuka mu buri kuri uyu mubyeyi. Yewe dayimoni rekuraye amaguru, yewe mbaraga mbi werekura mu nda ye. Uko murambitse iki kiganza, buri ntwaro yose yahagurikiye kumurwanya, ndayirukanisha amaraso ya Kristo, ndasenya ubwami bw'umwizima. Satani rekura amaguru ye, dayimoni rekura ubuzima bwe, uhereye nonaha amavi y'abamazima, amavi y'abamazima, imbaraga yafataga ubwenge bwe, imyuka yarwanyaga urugo rwe, nyirukanye mu izina rya Yesu. Funguye umutima we, funguye ibyamurwanyaga, finguye ibyamurwanyaga, uhereye nonaha ahindurwe n'amaraso ya Kristo, ubuzima bwe buhinduke busa kubw'imbaraga z'umwami wanjye ari we Kristo Yesu. Kora ikidasanzwe ku buzima bwe. Yesu urakoze, Yesu urakoze, Yesu urakoze, Yesu urakoze. Niwe uhindura byose kuba bishya. Yirukana imyuka mibi yose yarwanyaga urugo rwe, senya umwuka w'ubukene muri uru rugo, fatamira imbaraga yose y'abadayimoni yinjiye, uhereye nonaha tanga amahoro yo mu mutima, tanga umucyo n'ubutsinzi. Ibyiza ntibikoreke, umugambi wose uhoreke kuri we. Ibyo wamuvuzeho bisohore, kandi umuregera umuhe icyo gukora. Muhe icyo gukora Yesu, muhe ubuzima, muhe ubuzima, muhe ubuzima, muhe ubuzima mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Ngize imbaraga z'Imana zibohora, ngize imbaraga z'Imana zibohora. Ngaya amaraso ya Kristo, ngaya amaraso ya Kristo asenya ubwami bwose bw'umwijima. Urakoze Yesu. Nyemerera mwasore w'umugisha n'umutima uhagaze, kandi uzabarinda ibyaha kugira ngo basumve ijwi ryawe. Uzabarwanira intambara ntoya n'inini. Uyu ni umugoroba w'umunezero wawe. Tanga ibyiza bigaragare kuri bo. Urakoze kuri umwami w'amahoro, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nyemerera wongere wicare umunota umwe gusa. Naho igufitiye ibyiza, ibigufiteho umugambi. Iyo ntebe niba uyifata, uyifata ukomeze, kuko irashaka kukwereka itandukaniro ry'imisengere y'abantu n'Imana, uburyo ikora. Hari abantu bavuga Imana itabarimo, abo wabanye nabo igihe kirekire, wagendanye nabo, wasangiye nabo, bakwitura ibibi wabizeye, bakurwanya wabahaye umutima wawe. Kuko uzana aha ndakubona uri na Musa hangana n'igihe urahamara. Hari ukwezi umaze muri urusengero? Hari ukwezi umaze muri urusengero haza? Oya. Imana iri kuvugana nanjye ngo ize gusenya inkuta zose zaratumye utinjira mu mugabane wawe. Wakoreye ubutayi Kanani, ni ukuvuga ngo ni ugusaka ukagira urugo rugaragara inyuma ko ari rwiza, ariko imbere ari umuriro. Ni ugukorera ubutayu Kanani, ni ukurongorwa rukeneye umugabo, ariko kugira ngo uzabyare bikaba intambara, ni ugukorera ubutayu Kanani. Ko ndabona umuco w'Imana wongeye kumurika imbere yawe. Za nkuta zirariduka, ikuraho icyaro rukuta imbere yawe. Iravuga ngo mwana wanjye, sohoka muri iyi gereza, kuko uyimazemo igihe kirekire. Kugeza aho naho umwana w'umuntu atabasha kukumva ku giti cyawe, abantu bakaguhunga.
ariko bagiye kugaruka nta nuhamagara bagiye kugaruka nta uhamagaye yo masinagara y'Imana ntago nemeranya namwe kandi biranakwiye kugira imbabazi mu mutima wawe igihe utarababarira biba bigoye biranakwiye kumenya ibyo warwanaga nabyo igihe utaramenya ibyo urwana nabyo biragoye kumenya uburyo uzatse ariko kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye ibyo yavuzize no kubikora ninde vuze ngo amena impamvu ize kubikora nuko wayishakanye umwete wahindukiye wese ndabona impinduka zidasanzwe ku buzima bwawe Imana iri kumbwira ngo ugire imbaraga zo guceceka kuko nuceceka uzaba ufite ubutware bwo gukontorora isi kandi biranasinywe bye ndabibona ko byemejwe rwose Sebastien Imana irambwiye ngo none ibishyize mu bikorwa bivuye mu magambo kuko Satani yigaragambije bihagije ariko Imana iyo myigaragambira irangiye nongerwa hamurwa n'ibyago nongerwa hamurwa n'amakuba ibyaguteye ubwoba byabonye umwanya uhagize nawe ugiteye ubwoba baragambanye kuraho akagambane bakoze udutsika Imana idukuraho irambwiye ngo ije guhindura byose kuba bisa uri umukozi wayo yishimira kandi n'ibyawe biri mwiba bazabyiba babikuye kugezaho bagushyiraho n'abantu bagushakisha amanywa nijoro bazagukurayo ari abarozi barakoze ari abicanyi barakora ari abagizi ba nabi barakora bazagukurahe Imana irakwibutsa kandi se yitwa ndiho Yesu ishobora byose ninde uvuze cyane ngo haleluya ariko ndagiye kubanza nyikureho ngiye kwisengera igende kugira ngo ngane nkanjye ntabwo ari ibyago bigiye gutuma ugira inda ntoya ahubwo ndabona ingendo zifungutse ndabona ibirori imbere yawe ariko ibi birori bizaba nyuma y'ikindi gihe ndabona amafaranga imbere yawe kandi ndabona mu madorari uzampaho vuga yego cyangwa aho yankomeze aho uzama sawa yundiye urukwa imvi yuri umusaza uruka imvi nacyo nayiguhe nta kibazo ko naramanura fire sengiye kugwanurira ako nawe uri umushyitsi muri urusengero ako numukwe wande numugabo soni oh icara ntabwo muzi ariko kandi nta n'igisebeza ufite randevu yo kujya muri migration ugiye gukora iki no ndashaka kumwereka ko n'uwari wese ahanurira muri migration ugiye gukora iki tutarabivuganaho ndabona uvuga ngo nange umwaka utaha nzajya i Burayi hari ibyo wasabye twumvikane rero umugore mwiza nimba ushaka kugenda ukansiga ndayihagarika pasiporo yawe yararangiye nonese ibyo mbabwira ntabwo ari ibyo nzi hari umuntu ugiye kuzaguhesha umugisha azaba harimo impano azaba harimo n'amafaranga kandi intambara z'uburyo bumwe na bumwe warwanaga nazo Imana ikumbwira ngo izo zirarangiye ntabwo bivuze ko ikigeragezo kiba gikuyeho intambara ariko n'ibigeragezo ibikwigijeho nk'uko bavuga ngo izi ntambara n'ibigeragezo namazemo imyaka nta n'ukwezi wama ko kuruhuka usiba ukwezi ko kuruhuka ahubwo ikwinjije mu bihe byawe by'umunezero Imana yakwemeye kwemeza n'abantu cyangwa se iguha n'ubutware ngo aho uzagera hose bemezwe n'ikigushizemo ibyo ni ibisohoye ku buzima bwawe ndabona rero igihe hari iki ngiki ngaho nawe akira karite zone y'umugisha iyo ni Imana ibivuze ko mutava amena narifuti muzabanwa
sawicara najya mvugane n'umukwe wawe rero nta bikibazo wa mukwe aya mafaranga uzamaho kabisa sibyo abakunda muri amwakira makwe mu izina rya Yesu cyane haleluya natumva na ubukwe wabuteguye pe kandi na noze ko nari nkuze kuki mutabishyize ko no kurubuga semeruka kureba babishyizeho byani biriho ubukwe buri kurubuga kuri website buriho mwaramuranze biriho se niba muyimana meruka kujyaho se bazungu banyemereye sasa wowe uri umugabo waje nyine se ubundi wari umaze iminsi bari kwe kwa Maria na Margarita ntago bari kwemera kandi Sonia mwabakobwa abasore banyaho bayobeye ndabagaruye ndabagaruye Patmos ara abakobwa bakeneye ubukwe bwihuse ayo masini make ya kumana itanze abagabo bara ikintu nyivuge neza aba badayimoni bakurikiwe n'abantu ku giti cyabo nabo bafite abadayimoni kuko ni intambara yatumaga muhagarara amanywa nijo ariko Imana irambwengera zirangije burundu mu mabuye bateye iwanyu ku nzu iwanyu mbonye amabuye atatu y'umweru aya mabuye yavuye mu gihugu cya Tanzania azanwe n'abarozi yari amatererano uko bateraga amabuye atatu wagombaga gupfa abantu batatu wa mbere ari mama wawe wa kabiri ari wowe wa gatatu ndabona umuntu mw'inzobe cyane ni murumuna wangira ngo abantu batatu bagombaga gupfa iwanyu bahateye amabuye igihe kingana iki icyumweru batera amabuye ku nzu iwanyu ariko noneho si abarozi ni abagome mukayabona nyamabuye nyine nyamabuye mabuye mbwira twurije umuntu arayamanura nayo uvuze twayabonyemo ayo mabuye ayo manuro hejuru y'ibati yarashyize igihe kingana iki bayatera icyumweru ngo icyumweru oya bayamanura hejuru y'amabuye babateye amabuye iwanyu mu rugo hamaze icyumweru icyumweru cyose bayamanura muriza umuntu ijoro n'amanywa bayatera twuriza umuntu hejuru arayamanura haje abayobozi arayerekana nyuma yaho barongera barayatera twuriza undi muntu arongera arayamanura biza kurangira nyine bazanye polisi kurara mu rugo mbese mwararirwaga n'abapolisi haleluya nabyo na ziko n'abaminisitiri hajya baracyabaha abapolisi barabaha abaminisitiri ariko abadepite ntabo bakigira hanyuma mbwiye muri ayo mabuye niba warayabonye haba hari amabuye y'umweru mwabonyemo nayabonyemo nicyo bashakaga ariko uhereye umunsi imigambi yabo yaburiwijwemo n'amaraso yose vuga mwami Yesu mwami Yesu rinda ubugingo bwanjye rinda ubuzima bwanjye rinda umuryango wanjye rinda igihugu cyanjye mu izina rya Yesu tuvuge cyane ngo amen byanyu bihinduka umuriro mu izina rya Yesu ibiganza byanyu ntibikabure ubutunzi mu izina rya Yesu ibiganza byanyu byakira amafaranga mu izina rya Yesu ibiganza byanyu byakira amayero byakira amadolari byakira amapawundi byakira ibifatika bizima ibiganza byawe birambitse ku murwayi akira indwara zose ibiganza byawe bitwika abadayimoni bose ibiganza byawe byica imbaraga z'umwijima ibiganza byawe ni by'umuntu udasanzwe data ubwoko bwawe uko barambuye ibiganza mbatuyeho umugisha
batuyeho uburinzi bagira inzozi nziza bagiye yirerekwa bambare intwaro zose z'Imana kandi uhereye umunsi ubahindure ibyaremwe bisa ibyari byarifunze bifunguke ibyari byaranze bikunde ubwo twari ku munsi wa 59 ejo zaba ari uwa 60 reka umubare gatandatu guteranyaho 0 bibyare gatandatu uzasenga umunsi wezo umwisi itandatu yose azabe yakiriye igitangaza azabe yakiriye imbaraga azabe yakiriye umutsinzi azabe yakiriye umutabazi numvise ijwi ry'Imana rimbwira ngo abantu guhereje mu minsi 60 ubwiza abayuzuye mu minsi itandatu bazabona igitangaza gitangaza kandi amatwi y'abazabyumva azacura injereri kuko amaso yawe niyagiye kubona icyo kintu mu minsi itandatu haleluya bivuze ngo uzasenga ejo kuwa kane azaba afite amashimwe kandi tuzatangirana n'ejo kuko n'Imana ibivuze dushima Imana kuko ari n'abagiye kwakira igitangaza ijoro mbere yuko bigera saa sita uraba wakira igitangaza cyanyura kuri konte yawe kibe mu izina rya Yesu cyanyura kuri telefone kibe mu izina rya Yesu akira kwakira inkuru nziza akira kwakira ubutumwa buzima akira kwakira amavuta masa abakiriye haleluya ubuntu n'imbaraga n'ubufasha n'umwuka wera bijyane namwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen shalom uhoraho mpora ntangazwa cyane